sana kabisa. Ah, tayari. Ndio mbe ngumbira. Wako mbe kumesha nuko. Kabisa shao. No no ambe ni. Sasa yanga mbe. Hello. Yego Alexandra oi. Nari ndi kumwe n'umukunzi. Eh nari ndi mundaganira na sweet ati ya ibyo bicuruzwa ni muri karitsi ya commercial muri bwa depose. Ariko ndaza kuvugisha mukanya reka mbanze ngende nshaka ukuntu twakigurira agacupa sibyo? Hello. Yey. Ni mujehe nyabyatsi mutoto wa nyabwishongweze. Ariko wakiro goryo uranyanze. Hmm? Nawe bagiye kukubwira ibishimbo byanjye abajura barancucuye. Natwadushaka nawe narashize inyuma. Kose baraterura barajyana. Wese wa muvu na muheto imodoka ugira utaza kuvuye kwa muganga amavi ari kundya. Bampaye imiti niba ngo nimugize sirine. Ngo nimugize sirine na mudara bambwiye ngo nzajye nkwa ngo medarasine. Ariko hari umunyagwa urara munsi iwanjye urara mu rutoki. Uzaze rwose umfashe ni ukuri uzane na fande rudakubana ndabizi ko azabikora. Ubwo rero muzehe nyabyatsi ndavuze mutoto wa nyabwishongwezi ariko uzabanguke mwana wa. Ngaho mvukire. Ngiye ndashaka kwereka aho nubatse mfite inshuti z'abazungu nkakwereka ujye mfungira bebe yegera nta kibazo ese nagufungiye ndo erega nicyo nkukundira buriya nta n'akandi gakobwa na kamwe kaza amaso yanjye ngo ukundishe ugera ku erega nicyo nkukundira bebe nkukundi nanjye ndabikunda cyane ariko nimvuga ngo ndashaka kuzakugura indi telefone ni na iPhone sinyishaka ari agatelefone natumije mu Burusiya urabona nyine yaranamenetse oya ibyo ngibyo ako ngakuzagahe ntashe tugira ndayigira nzayigaha n'ubwo uzakajugunye cyangwa nge ndashaka kuzakugura nk'iyi telefone nk'iyi kabisa nge mfite amazu menshi za Texas za Kibagabaga narubatse Nyabisindu ndubaka Kagugu ndubaka karitsiye komerisiyoni mfite amaduka menshi cyane yumvase nshafite umugabo mu kirere kabisa njyewe ndashaka kuzaguhindura ubuzima none naka kayoro nkazajya cyane kuri neza ushobora kuzajya kabisa rwose ariko mike nyine nawe umbeshya none se ubungubu nzagera aho uba ryari ko buri kuvuga ngo tuzabana bose tuzabana ntaragera aho nuvuga ngo uno munsi turi tariki zingahe katurebe turi tariki 30 tariki nk'ebyiri muri ntangira z'ukwezi ndumva nta kazi kenshi ufite nzakwereka rwose ariko niko buri gihe oya ngena naguha imfunguzo ukagenda ukikingurira kuko wese waretse tukagenda yo none ahangaha nasize abakozi bari kuhatunganya ariko nta kibazo reka tugenda tumaze tunywa agafanta sibyo we nta kibazo gihari Ni Mike wanje. Salama Mike. Fresh fresh kabisa. None simeze neza wapi? Yese none osha. Sha mami e wana hari inama yadutunguye. Umurenge ngiye kujya gushaka ibyangombwa kugira ngo abayobozi banyumve. Ndabarira ubize twatwenda na kaga kuyito ndeba ukuntu nakigera mu mwana. Ya nera na nyama yito. Jamani nayo kuhaye birangije kunja kuganira uyizane mu gitondo. Mari mesi gutayiza icyo gihe nari ngiye kujya kwa gufata icyangombwa ara ku kagari sanga uburatira maze gutinda umva mace ihangane ni ubwandi ndagenda ndenza amasaha abiri ndenza amasaha abiri yemeranye ho rwose oya numva mane vera ngo ujye ugemera ku kagari sanga uburatira Mike ihangane we kapisa ndaje mpita nyinyigarura Mike cyia akagakwetse cyane nzi nayo Oya humura. Yari panero ntahantu apfa kuyubura. Irangira so. Mututwe mupe ntuzahuza n'abantu mubona. Oya humura. Ku
meso naka umukomo ya 200 yonyine ndabanyirangije uramutipi no mweto nyimusubije naba ntasha yabaranye bagiwe ngema yika abantu nariye ni benshi nuramusista ntankanyishe ngo wabora komeye bakomera batakomera no mweto yo yonyine na mutahana none ukaraga bina ndagukubitamo ndarike magasheneta gasana ko nagati umujama sha umva bamworoshye nzamurya ifanga mare sha esha hano arabaye wabaye Mabuko yameze gute? Urabizi ko igihe cyo kubana cyenda kuzagera. Umure rwose. Kabisa ngenda bizi cyane kabisa. We ni ukuvuga ngo ibintu byose nabishyize ku murongo. Ndagukunda nawe urabizi, sibyo? Oya ngiye ugomba kuzambyarira abantu uzampekera imfura shiri. Noneho kabisa komeze witegure inzu irahari ibikoresho biratunganyije eske sinzi ikivuga ngo tubane hari inzu ndimo ndubakisha ikagugu ariko nindangiza izi kagugu hari abacuruzi bajye gukurikira karitsiye commercial so turaza kubonana ibyo tubiganiraho byo kugera mu rugo nkwe n'imfunguzo zaho kuko ejo ndi nzajya Katari uzisigarane sibyo Urumbe ntukagira ikibazo reguru wanjye. Amasaha none arimo aragera akanita buno muntu ushaka turebe mpamagaye. Anira na Sheri. Wenyine sinzi telefone yanjye imaze iminsi yarapfuye. Ku buryo bari kuyitabiraho bakanaguhamagara igaca mu kenda ari kuyivugiraho. Kigenze bite? We ni telefone z'abazungu, ni telefone z'abazungu ntugire ikibazo. Ariko wowe reka mbe ngiye noneho amasaha yageze nuvuga ngo uno muntu tuvuganye ashaka ko duhura vuba ariko nyuma y'igihe gito ndagaruka murebe ubundi dupange ni la projet y'ukuntu twazajya kugura ibishyingezo sawa thank you mu rugo sinshaka kunamerekeza ngiye gufata imodoka nziza hariya hirya ubundi ngiye gusasubira sibyo bye I love you Oya, onde tu vas a nadar? Oye, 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 tu vas a nadar? O
wasanga ariko kiri Somebody.